mu gitabo cy'ambere nabyo ndabivuga ariko cyane cyane bivuga ingaragaza yuko abazungu bashatse kugaragaza ko ngo abatutsi ari abakolonialiste bo bakabyivanaho bakabigereka ku banyarwanda nsobanura neza yuko bahimbye amoko muri rusange ariko bagahimba by'umwihariko ubwoko bw'abahutu kuko umuhutu mu kinyarwanda bivuze narabisobanuye neza mu gitabo bivuze umuntu w'umututsi wakeri utakigira inka kandi ijambo muhutu biva ku kikongo no ku kiruba byitwa mputu mputu bivuze muri zo ndimi uko arebyiri bivuze umukene hamonye umutwa yari umututsi kayibanda yari umushi bamwe bavuga ko ari umushi abandi bakavuga ko yari umutetera yitera bavuga ko yari umunyoro ntabwo ari abahutu abakoloni rero ikintu badushoboje cyane ni inyandiko kwandika ibintu bitari byo hari abantu bakunda kuvuga ngo kugurika amateka ntibaguretse amateka barayahanaguye bandika yabo amateka y'u rwanda twabayemo yatugirije no kuri jenoside ni amateka y'abakoloni mu rwanda ntabwo ari amateka y'u rwanda ahubwo rero iyo nkunda kubitandukanya n'ibyo bita iyigishamoko mahimbano iyigishamoko mahimbano ni etinoloji cyangwa se etinografi etinoloji ubundi ni ubumenyi bw'amoko aho ari muri afurika henshi hari amoko kubera bavuga indimi zitandukanye uzasanga muri congo hari amoko arenga 400 uzasanga muri tanzania hari amoko arenga 200 uzasanga muri uganda hari amoko arenga 100 noneho uru rwanda bashatse kurugira nk'ibyo bihugu byose kandi atari ko bimeze u rwanda rufite amateka yarwo yihariye muri aka karere kuko u rwanda rwabagaho mbere y'uko ibyo bihugu byose bibaho ibyo rero nandika ibitabo nibyo mbavuguruza mu gitabo cya mbere nabyo ndabivuga ariko cyane cyane bivuga ingaragaza yuko abazungu bashatse kugaragaza ko ngo abatutsi ari abakoloniyalisite bo bakabyivanaho bakabigereka ku banyarwanda kugira ngo noneho babateshe agaciro mu gihugu niho cyane cyane niho nibanze mu cya kabiri rero nerekana ko abakoloni barimo n'abapadiri abapadiri we n'abakoloni kuko idini katolika yazanywe n'abakoloni ntabwo ari idini gakondo y'u rwanda abanyarwanda bagomba kubyemera kuko bimeze ntibakajye bahakana ibitariho cyane cyane nk'abapadiri kubera ko bibatunze bashaka kugira ngo bagaragaze ko iyo tubivuga mu mateka tuba tubeshya ntabwo tubeshya amadini aya dusengamo izi nsengero tubona zubatse z'amatafari ni iz'abakoloni ntabwo ari iz'abanyarwanda abana bativuka ubu ngubu bajye babimenya rero baraje bubaka ikintu cyitwa moko bahere ku magambo yarasanzweho abatutsi n'abahutu mu gitabo cya kabiri rero nsobanura neza yuko ari ibihimbano nyine ngasobanura neza umutwa ni iki umututsi ni iki umuhutu ni iki mu mateka atari etinoloji atari iyigishamoko mahimbano mu mateka y'u rwanda icyo bivuze nsobanura neza yuko bahimbye amoko muri rusange ariko bagahimba by'umwihariko ubwoko bw'abahutu kuko umuhutu mu kinyarwanda bivuze narabisobanuye neza mu gitabo bivuze umuntu w'umututsi wakeri utakigira inka kuko amafaranga y'u rwanda kera yari inka umuntu wabaga yakeneye atagifite inka akajya guhakirwa inka ku mwene wabo uzi icyo zifite yahindukaga umuhutu we kandi ijambo muhutu riva ku kikongo no ku kiruba byitwa mputu mputu bivuze muri zo ndimi uko arebyiri bivuze umukene mputu nicyo kimwe mputu nuko ari ni pe na ashe buriya nicyo kimwe mputu umukene ntabwo ari umuhutu ari ubwoko na gatoya nta n'imiryango y'abahutu mu mateka y'u rwanda ibaho nta na muntu witwa muhutu wigeze ubaho abahutu bakomokaho ariko umututsi yabayeho abatutsi bakomokaho bose n'abavandimwe ba mututsi nabo babayeho
bakura imiryango y'abatutsi ntabwo nabaga ari ubwoko. Ibyo ndabisobanura neza cyane mu gitabo. Ubwoko nyakuri bwa Kinyarwanda ni imiryango y'inkomoko, abakomoka kuri Serwega yitwa Bega, abakomoka kuri Serwega nabo kwa Makara, nabo kwa Ntandayera, nabega, abakono, nabaha, abose nabega. Iyo rero ni ubwoko. Abanyiginya nabo bakomoka ku Bega, nabo ni ubwoko. Urumva? Hanyuma hakabona abandi, abacyaba ni ubwoko, abatsobe ni ubwoko, ariko abatutsi ubwabo ntabwo ari ubwoko. Ubwoko bw'abanyarwanda ni imiryango bakomokamo, igisekuru cyabo. Noneho rero kuba u Rwanda rwari rugari, rwagutse, rwagiraga kure, hariya muri Kongo rwagiraga kure, muri Uganda rwagiraga kure, rwagiraga Kampala, muri Tanzania rwagiraga za Tabora, rwari runini cyane. Noneho hakabaho andi moko avuga izindi ndimi zitari Kinyarwanda, n'ubu zirahari. Abajya bavuka muri izo ndimi rero, aho abazungu baziye u Rwanda barukata barugira ruto, bose bibumbira muri aka gahugu gatonya. Noneho bari mu bwa bwo kuba Abahutu n'Abatutsi. Abakomoka muri ayo moko yandi rero, Abashi, Abaruba, Abatetera, Abahavu, Abahunde, Abanyanga, Abandande, nabo muri Tanzania hari andi moko menshi nk'ayo ngayo, baraza kubera ko badasa n'Abatutsi, babita ngo ni Abahutu. Barangiye n'umwami w'u Rwanda bamwita ngo ntabwo ari le roi mu Gifaransa, ngo ni le mwami. Kugira ngo bamusanishe na ba bami bo muri Congo, babaruba, babandi, ayo moko yose navuze yose bamwita le mwami, kugira ngo mbese bamugire umuntu wo hasi. Rero kurwanya abami no guhimba amoko birajyanye, birafatanye. Mu gitabo ngaragaza nyine ukuntu u Rwanda rwari rufite umuco ukomeye cyane na civilisation ikomeye cyane ihuza abanyarwanda bose, ndabisobanura cyane. Noneho bigongana n'idini rya Gatolika, bigongana n'ibyo ivanguramoko bazanye by'abazungu, biragongana, birarwana, biba intambara ndende cyane, bigezaho noneho bibyara kwirukana Abatutsi. Iyo ni irukana Abatutsi, babaje itoteza Abatutsi no guca inka mu Rwanda. U Rwanda cyari igihugu cy'inka, barabanza inka barazica, batoteza Abatutsi baboroza inka mu Bugesera, hari inka gusa, bahatera tsetse. Ibyo ndabyandika mu gitabo kugira ngo Abatutsi bimuke, bajya Tanzania bararongutana, bajya Uganda bararongutana, bayivanye muri Congo, baje bazana n'abanyekongo bo kuyitera inangaha. Ibyo ndabyandika nk'isobanura neza ukuntu byagenze. Iyo saza yitwa tsetse yateraga indwara yitwa kongoreshi. Kongoreshi inaha mu Bugesera niko bayita ngo ni kongoreshi, ariko ubundi ntihuza ni tripanomiyazi kongoreze. Nonge indwara itera gusinzira, inka zigasinzira zigapfa, n'abantu bagasinzira bagapfa. N'Ababiligi babikoze bashaka kumara inka no kwirukana Abatutsi kugira ngo bace amaboko abandi bateka ku Rwanda. Rero politiki y'Ababiligi yatangiye bakiza nyine, ariko uretse ko byamoko byatanyiwe n'Abadage barabitangiye n'Abapadiri bari baratangiye, Ababiligi barabikomeza cyane, barabikomeza. Mu gitabo rero byose ni byo nsobanura, ngasobanura ukuntu habaye intambara y'imico, biragongana kugeza igihe bageze kwica umwami Rudahigwa, birukana Abatutsi barabasenyera, barabatwikira, hanyuma bashyiraho ubutegetsi bishakiye, bahimbye Abahutu kandi bataritari byo, babyemera muri politiki yabo, bazi neza ko batirisha. Kamonyi Umutwa yari Umututsi, Kayibanda yari Umushi, bamwe bavuga ko ari Umushi, abandi bakavuga ko yari Umutetera, Yitera bavuga ko yari Umunyoro, ntabwo ari Abahutu. Ni ibintu byo kubeshya by'Ababiligi bazanye kugira ngo bagunganishe abantu. Naganire n'umuntu bari baturanye, bavuga ko Mbonyi Umutwa ari mu miryango yitwa abantu bitwa Abanyori b'Abagesera, bigabanijemo ibice bibiri, bamwe bakomeza kuba Abatutsi, abandi bakomeza bahinduka Abahutu. Yaranasobanuriye ati Mbonyi Umutwa tumukubita kuba bamukubise muri 59, ati ni ukubera ko yatugambaniraga akatubeshya kandi akatubeshyera,
akoreshwa n'abapirote. Donc tricherie d'identité mu Rwanda ni kibazo gikomeye. Kubera abazungu. Ubu rero yituma nandika nuko mbyandika no mu Gifaransa kugira ngo abazungu babisome babimenye bamenye ko baduhemukiye. N'abanyarwanda bazabimenye none babivemo. Tureke gupfa ubusa, tureke gupfa ibinyoma. Namu gitabo ndabisobanura. Gasobanura ukuntu Perodin n'abareba padri bandi bitwa ba Dejemepe nabitwa ba Chanoine Erinote ari banditse iri manifeste de Bahutu. Bakibanda bari bakozi babo. Kayibanda yari redacteur wa kinyamateka. Kariopi yari secrétaire wa Perodin. Nibo basinyishije manifeste. Ntabwo ari yabo. Ni tricherie. Baba kurishaga kubera nkuko nguko kera nyine umuntu yabaga umuhutu akemera kujya guhakwa kuri mwene wabo agahinduka umugaragu we akamukorera akamubakira inkike akamuherekeza ahantu hose kugira ngo azabone inka naba rero nicyo kimwe bahindusa abahutu ba Perode baramukorera kugira ngo babone ubuzima urabyumva baba ingaruzwa u Rwanda rwose rwabaye ingaruzwa muheto hanyuma noneho mu Kinyarwanda ko bavuga ngo baca umugani ngo uko zivuze niko zitambwa urumva icyo kintu uko zivuze niko zitambwa babonye ahari amaboko bajyaho kugira ngo bashobore kubaho kuko nta kindi bari bafite bari barize bafite amadiploma agomba kuyakoresha uwashoboraga kubaha akazi ninde ni padiri washobora kubaha ubwarimu ninde ni padiri washobora kubaha ubukarani ninde ni padiri washobora kubagira perezida ninde ni padiri washobora kubagira ministre ninde ni padiri iriya leta yabakayibana ni leta y'abapadiri baramutinyaga urumva mbonye umutoni wabanje bamushyiraho bamuvanaho vuba na vuba cyane kuko bamutinyaga cyane baramutinyaga ko yabahinduka uziko yageze agasa n'umuntu unibagiranye agasa n'uzimye n'ukuntu yapfuye nk'umuntu utazwi Kayibanda ajyaho ariko afite imiryango ya bene wabo mwari Rwagasana Michel uyu ntwari y'u Rwanda ni mwene se wabo base baramufukana ntabwo wavugaga rumwe Rwagasana yari umukarani wa umwami Rudahigwa Kayibanda ari umukarani wa Perode urumva donc ibintu byo mu Rwanda biteye ubwoba kugira rero ngo Kayibanda bamwizere byari bigoye kandi yagiye akora ibintu nyine by'amafuti menshi cyane no mu gitabo nanabisobanura ibintu yagiye akora bya urabona nko kwicara Rwagasana mwe muvandimwe we gusumba hano umugisha afite hawo ariko byose bikoreshejwe nande na Perode abyumva noneho Perode kutamwizera rero nabyo ndabisobanura mu gitabo bakuze icyo bita propagande mu bitwa abakiga kuko bavuga ngo ni abantu badafite amaraso y'abatutsi n'amaki umupadiri witwa Navo yajyaga ibikoraga turi abana tureba ku nyundo hariya bareba bagusura niba binjiraga mu gisirikare niyo wakoraga na propagande ko twigishwaga n'abapadiri bazungu icyo gihe n'abanyarwanda bigishaga uretse umupadiri umwe wigishaga ikinyarwanda nyagatisimu abandi babaga ari abazungu imibare igifaransa n'ibindi byose twabyishwaga n'abazungu rero bari bije muri politiki ya Perode cyane padiri Navo yavuye mu iwabo mubiriye azanywe na Musenyeri Rugira Umwana ahageze azana ibintu by'amabonekerwa ikongo nire bigenwa baramwirukana mujyana Nyanza muri koleje kuriya kuri Nyanza na buriya nibigira umwami wayubatse amujyanayo amwigiza kuri yaratangiye kuzana ibintu byo kubonekerwa abakristo bakarara ku mashusho ya Bikira Mariya ngo arababonekera bigira umwami rero ibintu yabyemeraga aramwirukana noneho rero agenda bishuti ya Perode batangira kuza ku nyundo mu bakiga kwigisha parime hutu ariko bakurije nanone amubonekerwa bavuga ngo Bikira Mariya ngo yatanze ubutumwa ahitwa Fatima ngo yuko isi zashira muri 60 birabyabonekerwa nicyo gituma ntabyemera cyane iyo mbizi ndi umwana babeshya n'iby'ikibeho rero simbyemera nicyo kimwe noneho rero baforoma bari babagusura babashyira mu gisirikare ngo nibo bahutu buzuye batavangiye ariko za bahutu n'abakiga abakiga bikabare cyangwa rucuru hari hose hari mu bakiga ntabwo ari abahutu babaforoma rero bazi yuko bazakuraho bakayibanda bo muri za Gitarama
na za Butare batakizera kuko bavanze n'abatutsi cyane barashyingiranye bafitanye ubucuti bukomeye bashaka rugushyiraho leta ikomeye iyobowe n'abantu n'abakiga muri makero nibyo nsobanura mu gitabo nerekana ko abanyarwanda barapfubusa barapfika inyuma cy'abazungu.